ibi bintu abarakora muri iyi minsi bihaye muzabyigira kangahe? Ibintu byo kumva yuko mukwiriye kuza mukuzura urusengero mukagira gute ariko nta n'umwe ukijijwe urimo, muzabyigira kangahe? Ana wari tugirira neza. Niba ari ikintu mukwiriye gushakashaka ibyo umwami agize gute ashima. Dawidi aravuga ngo nabitse ijambo ryawe mu mutima wanjye kugira ngo ntazagucumuraho. Uraho kubinyangamugayo, ntuzigere wikuraho kuba iki, kandi ntuzigere wikuraho kubwiza abantu iki. Amen. Wirya ry'umuntu kugira ngo mube inshuti. Umuntu umubwiza ukuri akwanga, ariko wimuryarya kugira ngo mube inshuti. Niba hari umurozi mububa, ni umuntu ukuryarya ntakwereka amafuti yawe, agahora akubwira ko ibintu byose ukora biri mu murongo. Agasanga mu rugo umumama urimo uratuka umugabo wati jyayo nkurebye mbona imbwa uziyoboye. Bamara kugera hirya umudamu mugenzi ati aho niho komereza ubasobanutse ati n'undi munsi jya ubabwiza ukuri. Ni iki? N'undi munsi abagabo ibintu bigize. Imana amahoro itugirire. Buriya nta kintu kibi kibaho nko kugira inshuti mbi. Sashimwe. Kugira iki? Inshuti mbi. Inshuti mbi zitumye abantu zisha abantu benshi cyane. Inshuti mbi. Imana y'amahoro itugirire neza. Ariko shaka ibyo umwami agize gute ashaka. Rero nimwongere musubire ku isoko muba barokore nyaba rokore barangwa n'urukundo, barangwa no kwihangana, kandi bavuga ngo njyewe ndi umukirisitu kandi nzahora ndi iki ndiwe. Ariko uyu munsi nta kindi kintu gisigaye kiba mu kanwa k'abantu. Reba Imana iri mu gihugu cyo mu ijuru, Imana yavuganye nanjye, Imana yavuganye nawe, Imana yavuganye nawe. Reka duhere muri Bibiliya Imana ivugana nawe. Tugeze muri 2024 wavuye hehe wageze hehe? Kandi zari zihari nyinshi. Kandi umutima wawe ukumva ugize gute uragashaka, ariko kubera yuko ngo uri umurokore w'imfube Imana itugirire neza. Bakazana agafanta kamwe ariko umutima wawe ukubwira ngo buriya koko ntabwo babireba yuko ntabwo babibona ko nsigaye w'inzoga bampaye kiriya cyamubimba. Imana itutabara. Rero erura mutuge cyane ngo amen. Erura abantu bagira ibintu bagira gute bakuba. Yes, bakwiye kugira ibintu bakumenyera. Yes. Niba bakugurira bagira gute bakugu. Ikindi niba uri umusambanyi kandi nabwo ukaba wareruye ukavuga uti ngewe nzasambana, nyine bishyire ku mugaragaro. Reka gusambana n'inzazengere. Umukene niyo yaba arimo abyinira mu mazi agutera ivumbi. Umukene niyo abyinira hehe mu mazi agutera ivumbi. Uri umukene uri mu nama ukitsamura bati washe igenda ibyo birwara byawe. Iyo ushaka ibyo uri muri itsamura cyane, shaka uburyo ujya inyuma y'abandi. Ariko uri umukire ari wowe utanga amafaranga witsamure, bahita bavuga ati nicyo gitekerezo utanze ni icyo gitekerezo utanze kigize gute nacyo nicyo. Amen. Mukira aragukandagira ukamusaba imbabazi. Imana amahoro itugirire neza. Amen.
ukahubwira uti nimunyihanganire n'ikirenge cyanjye cyari kiri mu nzira. Ariko uko uri aho ngaho kubera ko uciriritse mukandagire sure igiti hafi aho ngaho. Imana itugirire neza. Ariko icyo nshaka kuvuga, mu bwami bw'Imana ho birabusanye. Yesu ashimwe cyane. Bigize gute? Ubukire ntibwagura ubugingo. Haleluya. Ntabwo bwagura iki? Ubugingo. Ubundi umwe we yabivuze neza, arabivuga ngo amafaranga, iyo umuntu afite amafaranga menshi abasha kubaka urugo vuba. Abasha kugira gute? Kubaka urugo vuba. Ariko ubukene nibwo bugaragaza niba urugo rukomeye koko. Iyo ufite amafaranga ubona abantu bagukunda, ariko kugira ngo ubone abanyabo ni igihe wakennye udafite amafaranga. Sashimwe cyane. Amafaranga azana inshuti nyinshi, ubukene bukagaragaza inshuti za nyazo. Imana itugirire neza. Ubukene bugira gute? Bugaragaza inshuti za nyazo. Kuko iyo ukennye ntawe ugukunda, iyo ukennye ntawe ukwemera, iyo ukennye ntawe uguha agaciro. Imana itugirire neza. Ariko aka kanya aha biratandukanye. Umukire mu bwami bwo mu ijuru ntukize mu kubika ijambo ry'Imana. Dawidi yabivuze neza, aravuga ngo nabitse ijambo ryawe mu mutima wanjye kugira ngo ntazagira gute, ntazagucumura. Abantu muri iyi minsi barimo barashaka ibintu byihuse, ibintu bigize gute. Abantu barashaka gukira vuba, abantu barashaka gukomera vuba, abantu barashaka kuzamuka vuba. Umuntu wese arashaka kujya mu kintu ahita agira gute, azamuka. Niyo mpamvu abantu bari kugwa vuba. Sashimwe. Umuntu araba pasiteri mu gitondo agashaka kugira ngo urusengero agire gute, rwuzura abantu baparika amamodoka hari. Ibyo ngibyo kugira ngo ubishobore rero bizatuma ukora ibyaha kugira ngo ubishobore. Haleluya. Bizatuma ugira gute, ukora ibyaha. Hamuna y'umunsi araba pasiteri ati kuko nabaye pasiteri sinzongera kuburara. Nko kuba pasiteri ni igisobanuro cy'uko inzara ishize. Ni kuganira nawe. Imana y'amahoro itugirire neza. Munyihanganire njye mureke mbabwire ikintu. Isashimwe cyane. Amen. Kuri iyi si nabonye iby'iyi si birahindagurika. Umuntu umwe nabonye udahinduka ni Yesu Kristo umwami w'amahoro. Amen. Amen. Yesu umwami w'amahoro niwe wenyine utagira gute, udahinduka. Rwanda intambara yo kugira gute, kumwiringira. Uyu munsi biranga, ariko aje gucira inzira gutunguye bigakunda mu izina rya Yesu. Amen. Bikagira gute? Bigakunda. Yesu ajya aca inzira ahantu nawe ukavuga uti antuka Yesu arantunguye. Yesu ashimwe cyane. Yesu mwiringire uvuga uti Yesu ndakwizeye byonyine, umanika amaboko. Ureke uyu munsi wakijijwe, ejo ntiwakijijwe. Uyu munsi ubirimo neza, ejo wabivuyemo. Ba mu mwanya wo kubahisha iki? Imana. Ba mu mwanya wo kugira gute, kubahisha ikira Imana. Umuntu mwegeranye uti wagerageje ugakizwa. Wagerageje akubwiye ngo iki ngo arakijijwe. Ngibyo ntibimureba. Imana y'amahoro itugirire neza. Amen. Ngibyo ntibigize gute? Amen. Amen. Reka mbabwire, muri iyi si ntabwo dukizwe, ahubwo turagerageza. Tugira gute? Turagerageza. Imana yonyine ubwayo, Imana y'amahoro itugirire neza. Imana y'ubwayo niyo ikiranuka muki muri byose. Uri Imana ikiranuka muri byose, kubone naho tugera. Imana y'amahoro itugirire neza. Imana niyo ikize gute? Mwaretse tugakomera Imana amashyi. Amen. Haleluya. Amen. Imana izareba uko wayikiranukiye,
wakunze gukiranuka ukanga ubugome bw'iki ibihe bye kukumara imbaraga z'umutima ibihe bye kukumara imbaraga z'iki murabibona ngaho kwicwa n'inzara nakwicwa n'inkoni ngo hoya ngo ubuse ngo uyu munsi ngo nicwe n'inzara ngo ndi umudamu umeze gutya ngo mwiza gutya ufite amataye hari abagabo bari kundwanira bampereza amafaranga ngo inzara inyice pasiteri yaravuze ngo dukizwe kandi narasomye ijambo ry'Imana rikambwira ngo nimbura ubwenge izandeka Imana y'amahoro itugirire neza ibyo kurya by'akanya gatoya bitumye abantu bagurisha gakondo zabo amen abeza bahora uyu mwana mumufate yego waguma ahantu hamwe Imana y'amahoro itugirire neza abeza bahora bagira gute bavuga umunsi arakubwira ngo yagukunze akaguhonga amafaranga ariko ejo hazaza undi akurengeho wa wundi ntaba akikureba Imana itugirire neza ntabwo Esawu yari azi ko ibishyimbo by'umunsi Imana itugirire neza Esawu yari afite ubutware ariko ngo ntabwo yari azi icyo buzagira gute buzamumara ngo ajya guhiga arahiga arabibura biranga ngo azashonje abwira mwene se aramubwira ati wamfashije ukampa ku byo kurya Imana itugirire neza kandi iyi si nayo irabizi yuko abantu bakunze iby'isi abantu batetse ibitukura kandi babitekeye ku muhanda asifiwe batetse ibigize gute ibitukura kandi babitekeye hehe ku muhanda Imana y'amahoro itugirire neza ngo asanga Yakobo atetse iki atetse ibishyimbo uvuga ngo byari ibishyimbo byari iki ibishyimbo nta nubwo zari inyama my friend byari iki byari ibishyimbo aramubwira ati mwene data muvandimwe wampaye kuri ibyo bitukura byawe utetse ko ndimo ndakoza inzara imeze nabi Imana itugirire neza inzara igize gute ibitukura bimaze abantu hanze aha mumbwire ngo ibitukura byabamaze ibitukura byagize gute byabamaze amen kandi bene data bafite ibitukura nawe ntabwo ahita asuyaza arasa ku ngingo ye ndabiguha ariko nawe Imana itugirire neza iyi si nta kintu cy'ubuntu ifite nta kintu cy'ubuntu igize gute ifite araguha ibihumbi 10 ugenda utakaza agaciro kawe k'ubuzima bwawe bwose arakugurira burushete nako ngo sigaye ari igiti akugurira igiti kimwe n'ikirayi kimwe na fanta imwe ukagenda ukarya ukabyuka ngo ubuse mbaye iki Imana y'amahoro itugirire abyuka avuga ngo ubu ngize gute ubu mbaye iki Imana y'amahoro itugirire neza ariko icyo ubaye ntabwo ukibona ako kanya uzakibona imbere gatoya birakurajyamye uhataye ubwiza bw'Imana Imana itugirire neza uhataye ubwiza bw'iki bw'Imana ngerageza uko nshoboye ibuze n'amambi z'ibyaha nyamara njya byibonamo cyumboneza hanaguze hose mwami umuriro niba ushaka biri byawe nimumfashe mugire mikoro mugabanya sireka guteza mutiyaje mugabanye kuri za mikorofone Imana y'amahoro itugirire neza Yesu yamamare kuko urumva iyo bigiyemo hariya bikaduhira byica amatwi Imana itugirire neza amatwi muri kuyamara asifiwe amen kandi n'ibyayamaze hano hanze ni byinshi
asifi Amen. ntibyageze gute aba matwi yawe amagambo yumva birirwa bakuvuga byarakuzotse. Imana itugeneze twakomeje nuvuga ngo ngerageze uko ngize gute uko nshoboye kwiguza inama mbiziki sibya ngo ariko ngo nkagira gute nkabyibonamo. Imana itugirire neza. Amen. Imana y'amahoro itugirire neza. Izina ry'Uwiteka nirihabwe icyubahiro. Ndagira ngo nkubwire nshuti y'umusaraba, rwana intambara nziza, ihanganira igicuku, utegereza igitondo. Imana izagutabara. Mubwire ngo Imana izagutabara. Imana izagira gute? Izagutabara. Urakennye ariko ubwo bukene Imana izabugukuramo. Uyu munsi nta myambaro ufite ariko Imana izaguha. Kumana we. Amen. Hallelujah. Ariko mwakijijwe nk'abantu bazapfa. Isashimwe. Dore hari ibintu udakwiriye gukinisha. Nibigera kugukizwa, nugera mu rusengero, ukizwa nkawe ejo hatagize gute? Hadahari. Ariko nugera ku kazi ugiye gukora, ukore nkaho isi itazigera irangira. Asifi ibintu urabyumvishije. Nukizwa jya wihana nkawe ejo hatagize gute? Hadahari. Ariko nujya gukora imirimo yawe y'amaboko, uyikore nkaho isi itazigera irangira. Sashimwe cyane. Amen. Uyikore nkaho isi itazigera igira gute? Irangira. Komera data amashyi menshi cyane. Ngoye Esawu agurisha umugisha we. Esawu ngagurisha gakondo ye. Aramubwira ati nyihere ibishyimbo nirire sha. Nyihera nirire. Ngo amuha ibishyimbo amuha n'umutsima. Ngo arangije arenzaho igikombe cy'iki cy'amazi. Ubutware bwagira gute? Abusiga aho ngaho. Ubutware bwagira gute? Abusiga hehe? Aho ngaho. Ibishyimbo bihemuje abantu. Ibiki? Ibiri guhemuza abantu ntabwo ari ibintu bikomeye. Mubwire ngo ntabwo ari ibintu bikomeye. Ntabwo ari iki? Ntabwo ari ibintu bikomeye. Ibaze guhemuzwa no kunywa inzoga we. Noneho hari utuntu hazi twaje twantuza. Oya. Yindi bita ngo ni bari suruduwiri. Odonde iki? Ibaze ko ubusenga ugahemuzwa n'akantu k'amafuti. Karaho ngaho. Nyamara abanyabyaha biyo bagiye kunywa bareba saa zindi zigize gute? Bimeze neza. Ariko wowe urakijijwe urasenga, noneho ntunapfiriye no ku kintu kizima. Upfiriye ku kintu kigize gute? Nacyo ubwacyo cyagize gute? Cyapfu. Asifi. Amen. Wowe utandukanye n'Imana yari buzagutabare. Kubera abazimu gusa, kubera imizimi ikurimo, kubera abadayimoni bakurimo, uragiye urasamanye n'umuntu mwirirwa muzengurukana mu butayu. Umuntu mwirirwa mugira gute? Muzengurukana he? Ntagira iyaba nawe ntugira? Mwana w'amahoro tugirire. Ntagira, ntugira? Ntagira haba nawe ntugira. Naho mwasambaniye ni mu ishyamba kuko nayo kwikodeshereza ntayo mwagira gute? Ntayo mwabona. Imana y'amahoro itugirire neza. Urumva uwo mwaku atari igishegabo? Buriya hari umwaku uza ku buzima bw'umuntu akaba ari igishegabo. Noneho wagira ibyago wabyuka aho ngaho. Imana itugirire neza. Hashira ukwezi ukumva mu nda birimo biragira gute? Kiva. Wagera kwa muganga atuza amakuru uratwite. Ukabyingita. Imana y'amahoro itugirire. Nk'ubwo buzizi. Oya uretse abadayimoni nk'ubwo buzizi. Imana y'amahoro itugirire neza. Amen. Ubwo ntuzizi ibishyimbo.
se kuko wananiwe kugira gute kwihangana. Imana y'amahoro itugirire kuko wananiwe kwihangana, kuko wananiwe gutegereza umwami Imana. Ngo nyine ngo urumva mushungu urareba, ngo nyine ngo twari twagiye gusenga, ngo nyine nawe urabizi ngo umubiri urashukana, umubiri urashukana. Imana y'amahoro itugirire neza. Ugushuka ukujyana mu bibazo, ugushuka ukujyana mu bintu biri aho ngaho. Hano abarokore baririmbiraga Imana ubu basigaye bamansura mu kabari babaye indaya. Imana y'amahoro itugirire neza. Mwakijijwe mukamaramaza, mwakijijwe mukavuga ngo nje ndi umukirisitu nzahora ndiwe mu bintu byose ngeze kugira gute. Imana y'amahoro itugirire neza. Amen. Nje ndi umukirisitu nzagira gute, nzahora ndiwe mu bintu byose ngeze kugira gute kugupfa. Reka mubwire iyi si gufitiye amahitamo abiri, urahitamo ukizwe cyangwa se uhitemo ubivemo. Ni amahitamo abiri, urahitamo ugira gute cyangwa uhitamo ugira gute. Ariko ibi ngibi mwihaye byo kuzanga ugasimba mukabyina yaba data wawe umva ikirenge Mana we, umva ikirenge Mana we, kiriya kirenge kigeze Imana mu bwonko. Kubera iki? Imana irambuwe abantu bari bati inzu y'Imana bahise bibeshera ngo aba na Yesu ngo barumwe. Uri umwe wowe na Yesu muziranye he? Imana y'amahoro itugirire neza. Aho nakabije volume ni nyinshi. Yesu ashimwe cyane. Amen. Pastor Yema njye ntabwo nzigera nkubeshya nshuti yanjye. Ntabwo nzakubeshya kujya mu ijuru kandi utajya. Nukuri reka mbabwira ibi bintu mwihaye. Bise muzabyigira kangahe? Ibi bintu abarokora muri iyi minsi bihaye muzabyigira kangahe? Ibintu byo kumva yuko mukwiriye kuza mukuzura urusengero mukagira gute ariko nta n'umwe ukijijwe urimo, muzabyigira kangahe? Ana hori tugirire neza. Niba ari ikintu mukwiriye gushakashaka ibyo umwami agize gute ashima. Dawidi aravuga ngo nabitse ijambo ryawe mu mutima wanjye kugira ngo ntazagucumuraho. Amen. Kugira ngo genda cunguza uburyo umwete ntabwo mbizi. Iyi si isigaye igoye, ibingibi tuvuga ntabwo bikunzwe. Akenshi uba usanga badutega iminsi ngo tuzabura iyo twishyura, ariko ntacyo nitunayabura tuzagenda tugume mu rugo. Ariko icyo mvuga nzaba narakivuze. Sashimwe cyane. Ariko ntabwo nzigera ngoreka ijambo ry'Imana kugira ngo nirenge. Ntibishoboka. Mu myaka maze nkorera Imana kuva nakizwa. Sashimwe cyane. Mureke kwitiranya amazina. Niba ari ikiyiko uvuga ngo ni ikiyiko, ariko ibintu mwihaye byo kuvuga ngo ikiyiko ngo ni igitiyo gitoya. Ibyo bintu ko Imana y'amahoro itugirire neza. Haleluya. Ikiyiko ntabwo ari igitiyo gitoya, ni ikiyiko nyine. Baragize umuntu wajya kumwumva ukumva mubwira ngo iki n'iki, arakireba karikanya ngo aka ni agasokozo gatoya. Ufata ikanyu yite ngo ni agasokozo gatoya. Umuntu yava hano mu rusengero mubaza ngo uyu munsi amateraniro byagenze gute, ni ukuri twafashijwe. Twafashijwe n'abera nabonye umugore arabyina, n'abera nabonye umugabo arabyina kandi afite inda nini akindi kicukuza. Hari abantu babyina umva ikintu cyamufashe.
ngo nabera ngo nabonye umuhanuzi mu rusengero ngo uzi ko ahanura amasaha 5 agashira. Icyo nicyo cyagufashije. Haleluya. Amen. Ubundi kera twarasengaga twagaruka ku cyumweru bakatubaza bati ijambo bigishije ku cyumweru ryaririye. Amen. Nimba mbakomerekeje mwihangana. Mwakomeretse se? Oya. Bari barashaka ko ngo icyanzanye hano n'iki. Ariko Yesu ni mu Yesu yamamare. Yamamare. Yesu yamamare. Yamamare. Dawidi yaravuze ngo nzarinda mpfa, ni Yobu wabivuze aravuga ngo nzarinda mpfa bampamwe, ntabwo nzigera nikuraho kuba inyangamugayo. Ntuzigere wikuraho kuba inyangamugayo, ntuzigere wikuraho kuba iki, kandi ntuzigere wikuraho kubwiza abantu iki ukuri. Amen. Amen. Wirya ry'umuntu kugira ngo mube inshuti. Umuntu umubwiza ukuri akwanga, ariko wimuryarya kugira ngo mube inshuti. Niba hari umurozi mububa, ni umuntu ukuryarya ntakwereka amafuti yawe, agahora akubwira ko ibintu byose ukora biri mu murongo. Agasanga mu rugo umumama urimo uratuka umugabo wati jyayo nkurebye mbona imbwa uziyoboye. Bamara kugera hirya umudamu mugenzi ati aho niho komereza ubasobanutse ati n'undi munsi ubabwiza ukuri niki, n'undi munsi abagabo ibintu bigize. Imana amahoro itugirire. Buriya nta kintu kibi kibaho nko kugira inshuti mbi. Sashimwe. Kugira iki? Inshuti mbi. Inshuti mbi zitumye abantu, zisha abantu benshi cyane. Inshuti mbi. Imana y'amahoro itugirire neza. Ariko shaka ibyo umwami agize gute ashaka. Mufureka ashaka ibyo umwami ashima azakugirira neza. Uko wagira ngo muri iyi minsi Imana ntigikora. Undi twari tumenyereye yuko umuntu iyo yakuvugaga wajyaga mu cyumba ugasenga ukavuga uti Imana ubirebe n'ukuri, urebe ibyo ntuzarimagira. Ariko uyu munsi usigaye usa wambaye raso. Atinyuka mvuge sha. Cyo wagize ngo nta muntu wangira. Ndagushishura. Imana itugirira neza. Imana idutabara. Umunsi barakuvuga ukarwana, barakureba nabi ukarwana, ibintu byose ni iki? Ni ukurwana. Waretse Yesu akakurwanirira, waretse Yesu akakurwanirira. Sashimwe cyane. Amen. Niba Yesu koko ari muri wowe, waretse Yesu akakurwanirira. Abana b'Imana barana kurwanyiriza hano, mureke wigendere, mureke ugire gute, mureke wigendere. Amen. Kandi guhunga umuntu ukagenda ntabwo ari ubugwari, nta nubwo ari ugutsindwa. Ariko umuntu muri iyi minsi arabona umuntu urabona ariko mubwire inshuti zanjye ntabwo ariko dayimoni zose batega agahanga, ni ukuri bazakamera. Shimwe cyane. Amen. Mubwire ngo hari igihe bigorana ukiwe ukavuga uti data udufashe, Imana itugirire neza. Amen. Ariko uri aho ngaho kandi wumva ukuntu abazima ari n'abagomba, ugasanga umuntu ntafite ibiro nka 15 ariko arimo ari aho ngaho arareba umuntu ufite ibiro 100 ari hariya ati njyewe buriya njyewe arandeba akagira ngo njyewe buriya njyewe buriya tunahuriye mu nzira njyewe buriya yambona. Imana amahoro itugire neza. Uretse abazimu baba bari kukuvugiramo kuko baramutse babashize hariya koko ibyo uvuga wabikora, uretse gucumurira ubusa. Imana amahoro itugirire neza. Rero nimwongere musubire ku isoko, muba barokore nyaba rokore, barangwa n'urukundo, barangwa no kwihangana, kandi bavuga ngo njyewe ndi umukirisitu kandi nzahora ndi iki ndiwe.
ariko uyu munsi nta kindi kintu gisigaye kiba mu kanwa k'abantu. Reba Imana iri mu gihugu cyo mu ijuru, Imana yavuganye nanjye, Imana yavuganye nawe, Imana yavuganye nawe. Reka duhere muri bibiri Imana ivugana nawe. Tugeze muri 2024, wavuye hehe wageze hehe? Sishimwe cyane. Amen. Guhera muri bibiri Imana yavuganye nawe uri mu nzu y'ibyumba 3 na saba. None uyu munsi wa none iracyavugana nawe wageze muri shambure. Hari icyo wambwiye Mana, ndindiriye ko gisohora. Imana y'amahoro itugirire neza. Amen. Kuvuga ko Imana ni kimwe no gusohora ari iki n'iki. Tewo hari indirimbo yaririmbye nkundi ivuga ngo hagati y'umutwaro, hagati y'umutwe n'umutwaro, ngo hagati y'umutwe n'umutwaro ngo habamo iki? gata, ngo habamo gata, ako kantu k'ingati iri hagati igize gute? irimo Ng'Abayisiraheli asifiwe. Niba mwarasomye Bibiliya neza, Abayisiraheli bazengurutse ubutayu imyaka ingana. Oya, ubutayu babuzengurutse imyaka ingana? 40. Niba mwarasomye Bibiliya neza, ubutayu bagombaga kubugenda, iyi nzira bagombaga kuyigenda iminsi ingana? Iminsi ingahe? Mumbarize ngo kuki yabaye iminsi 40? Byagenze bite? Kuki byabaye imyaka 40? Reka dore amakuru tuvuge ngo amen. Aba Bayisiraheli bananiwe gukiranukira iki? Imana. Iteka uko uhora ugaruka mu byaha uba wananiwe gukiranukira iki? Imana. No kuvuga ngo iyo wari uri aha ngaha, Imana y'amahoro itugirire neza. Sashimwe cyane. Amen. Haleluya. Amen. Reka mbabwire ukuntu ibi bintu bimeze. Sashimwe cyane. Amen. No kuvuga ngo igisubizo cyawe kiri hariya uriya muvandimwe agize gute? Acurangira. Noneho uva hano urimo uragana ku gisubizo cyawe. Hariya hari marayika w'Imana ugukurura ngo ngwino. Yego? Ahangaha naho urimo urava hari marayika wa shitani nawe ugukurura kubwira ngo ngwino. No kuvuga ngo urugendo utari ujya imbere, iyo ujya imbere urimo ugana ku gisubizo cyawe. Noneho iyo usubira inyuma uba urimo ugana aho shitani agize gute? Ari. Kandi uba uri mu mwanya w'iki? Wiwe. Imana y'amahoro itugirire neza. Ahantu rero iyo ukoze icyaha uyu munsi uragikora, wowe ukabona nta kintu ugize gute? Ubaye. Ariko mu isi y'umwuka iyo wari ugeze hano ahangaha, ni ukuvuga ngo urongera ugasubira inyuma ukajya hahandi wagize gute? Watangiriye. Imana y'amahoro itugirire neza. Amen. Noneho iyo umaze kubikora ni handi umutima ukubwira ngo yababaye ngo ubuse muzi iki, ngo Mana iri mu gihugu cyo mu ijuru ngo mbabarire. Imana ikakubabarira ikakugirira ubuntu, ariko ingaruka z'icyaha ntizivaho. Imana y'amahoro itugirire neza. Ukongera ugatangira urugendo rwo kugira gute? Kugenda kugira ngo ugere hehe? Hahandi. Iyo wongera ugakora icyaha urongera ugasubira hehe? Hahandi. Kuko ngo hari abantu bahora baba mu buzima bwo kongera gutangira kuko bakora ibyaha. Wabyumvishije? Sinzi ibi bintu niba ubyumvishije. Ngivubira imvura babi ntabeza. Nikuvuze? Imana y'amahoro itugirire. Ariko wajya ureka gukabya. Ngivubira imvura babi ntabeza. Urumva ko kantu ubushyizemo. Imana y'amahoro itugirire neza. Dore abantu abo babise uvuga ni abana. Muri abo babi urimo. Muri abo baburimo. Noneho rero ibaze kuba utari mu babi, kuba uri no mu beza. Mumbarize ngo uri he? Imana y'amahoro itugirire neza. Nturi mu babi, nturi no mu ki? Ni ukuvuga ngo urakaza uyaze, nta hantu na hamwe ugize gute ubarizwa. Haleluya. Amen. Ikintu rero wahitamo nsoza, hitamo ukizwe neza. Asifiwe? Amen. Cyangwa se uhitemo ubu umupagani ugize gute? We wa nyawo.
wabyumvishije mbwira umuntu mwegeranye ngo nujya ukora akazi jya ugakora ukanoza jya ugakora ugire gute sibyo reka kujya kunywa inzoga uyinywera muri amverope ugize gute wihishe fata icyemezo yego fata icyemezo ugende wicare impande y'icyesi kandi wicare hejuru aho uraba ureba umujyi neza sibyo uyinywe werure bamenye ngo ugira gute mbega bagira ahantu bamenye ko bagukarasiriza nihaba n'ibirori bya uko hari n'igihe ujya mu bukwe inzoga uyishaka kandi zari zihari nyinshi kandi umutima wawe ukumva ugize gute uragashaka ariko kubera yuko ngo uri umurokore w'imfube Imana itugirire neza bakazana agafanta kamwe ariko umutima wawe ukubwira ngo buriya koko ntabwo babireba yuko ntabwo babibona ko nsigaye w'inzoga bampaye kiriya cyamubimba Imana itutabara rero erura mutuge cyane ngo amen erura abantu bagira ibintu bagira gute bakuba yes bakwiye kugira ibintu bakumenyera yes niba bakugurira bagira gute ikindi niba uri umusambanyi kandi nabwo ukaba wareruye ukavuga uti ngewe nzasambana nyine bishyire ku mugaragaro reka gusambana n'inzazengere nkawe kuko abazaba bakuzi bazakurangira abagabo bafite iki si byose ibikorwa byawe bishyire hehe aha habona ariko so wowe umunsi urasambana n'inzazengere ingezi zawe nta kazi ugira mugire yuba uwo musambaniye mu nzu mwatiye iyo myaka urimo wishyiraho n'iyindi wakijijwe neza Yesu akakuhindurira amateka cyangwa se ukaba umupagani weruye Satani akaguhereza igihe cyagera akazakunika Satani we ntukamukinisha Satani buriya ibyo aguhereza ntabwo abiguhereje ukuboko kw'indyo aguhereje ukw'imoso ukw'indyo kuba gufashe inyundo aguhereza ukw'indyo kugize gufashe inyundo anytime arakugubanya ntabwo Imana muri tugirene ntabwo umenya ukuntu bigize gute bigenda kubera ko Satani rega burya nta migisha agira ibyo atanga ni ibisa n'iki n'imigisha reka mbabwire umuntu nigeze nsengera niwe nsoreje yari umudamu twahuriye onurayini noneho nkinamusengera Imana ibimpishurira njyewe nagize ubwoba ndavuga nti si ibi bintu bibaho Imana amahoro itugirire neza yaragiye amara imyaka 9 atabyara imyaka ingahe yari yaraciye umugabo w'inyuma ntako atagize gute biranga umunsi umwe rero haleluya vuga ngo umunsi umwe bamurangira umupfumu ajyayo agira gute ajyayo agezeyo umupfumu aramubwira ati umwana ugomba kumubona amusiga imiti ariko umupfumu aramubwira ati kugira ngo umwana umubone ni nge tugomba kuryama babyumvishije icyo gihe ngo arangije umudamu ngo kuko yari ababaye aravuga ati icyo wansaba cyose nagikora ariko umwana ngire gute ngo afata imiti ngo arayisiga asiga no ku gitsina arangije bararyamana umudamu kuko ahava atwite dore icyabaye yaragiye aratwita nk'uko abandi batwita amezi 9 arashira ibindi nkubwira ntabwo ari inkuru numvanye abandi ntabwo ari za nkuru z'abamotari Imana muri tugirire buriya ngo abamotari bagira sitori za dage buriya amakuru yose baba bagize gute agiye kukubaza baza ngo wumvisha abamotari bavuga gute ngo mu makuru wumvanye abamotari iriya nzu ni iyande Imana itugirire neza abamotari nyirinzu baba bamuzi noneho rero
aratwita arabyara umwana amaze kugira nk'imyaka 2. Imana itugirire neza. Nk'imyaka ingahe akajya kuko yari akimwonsa aramwonsa. Umunsi umwe uyu mwana aramuruma aramuruma ku ibere. Akimuruma umubiri we wose urafuruta. Ugira gute? Urafuruta. Agiye kwa muganga baramupima, bamupimye basanga mu mubiri we harimo ubumara bw'inzoka. Baramubaza bati